Amashyi. He, he, he. Ntizazi inyuma. Yesu akumperekeye. Haleluya, haleluya! Torero, tugiye kuririmbana indirimbo ivuga ngo amashyi niba tuyafite tujye tuyashyiramo, biremewe. Amashyi nyumve. Bavuye mu muryango bagana umuhanda mu bitutu marine cyangwa amayobo, ntago banywa igikoma binywera kore, ntibagirwa agahinda n'umubabaro w'isi. Bavuye mu muryango baganiye umuhanda mu bitutu marine cyangwa amayibobo, ntago banywa igikoma binywera kore, ntibagirwa agahinda umubabaro w'isi. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Amashyi nyumve. Mwakoze gutegura igiterane cyo kurwanya ibiyobyabwenge. Mubiteho, wenda nabo bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Yavukaga mu bipangu, abagannye umuhanda atangira kunywa za mugo n'ibindi biyobyabwenge. Bukeye imico irahinduka, batangiye ubusambo, ateruye inkono y'abandi baba baramukurukanye, bagiye kumukubita akabamiro ngo bamumena agahanga. Rwanda irahagoboka, ati nimusimbeho mumujyani wa wenda yahinduka akavamo umuntu nk'abandi. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu bushya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu bushya bakagaruka mu muryango. Ntibahindure ibicibwa ngo babe ibivume mu bantu, nubwo batajya bakizwa wenda bahinduka. Mubereke urukundo, mubaganirize cyane, wenda bahinduka bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu mushya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu mushya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu mushya bakagaruka mu muryango. Amashyi. He, he, he. Ntago banywa igikoma binywera kore, ntibagirwa agahinda n'umubabaro w'isi. Bavuye mu muryango baganiye umuhanda mu bitutu marine cyangwa amayibobo, ntago banywa igikoma binywera kore, ntibagirwa agahinda n'umubabaro w'isi. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Amashyi nyumve. Mwakoze gutegura igiterane cyo kurwanya ibiyobyabwenge. Mubiteho, wenda nabo bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Yavukaga mu bipangu, abagannye umuhanda atangira kunywa za mugo n'ibindi biyobyabwenge. Bukeye imico irahinduka, batangiye ubusambo, ateruye inkono y'abandi baba baramukurukanye, bagiye kumukubita akabamiro ngo bamumena agahanga. Rwanda irahagoboka, ati nimusimbeho mumujyani wa wenda yahinduka akavamo umuntu nk'abandi. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi. Bagenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango, bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi. Wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango, ntibahindura ibicibwa ngo babe ibivumwe mu bantu, nubwo batajya bakizwa wenda bahinduka. Mubereke urukundo, mubaganirize cyane, wenda bahinduka bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango. Bakeneye kwitabwaho n'abantu nk'abandi, wenda bava mu moshya bakagaruka mu muryango.